Imibereho y'umuntu iyoborwa n'imyizerere ye, kandi imyizerere y'umuntu ishingira ku byo yabayemo cyane. Imyizerere nyayo itera nyirayo kugira icyo akora. Icyo umuntu akora nicyo gihindura ubuzima bwe. Ndakwifuriza kugira imyizerere nyayo. Niba nawe ubyifuza, reka dufatanye uru rugendo rwo kwitoza kugira imyizerere nyayo. The Breakfast. Iki gitondo turasoma Zaburi ya 21. Iyi Zaburi ya 21 iratubwira ngo Uwiteka Umwami azishimira imbaraga zawe, erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Wamuhaye icyo umutima we ushaka, ntiwamwimye icyo iminwa ye yasabye. Sela. Kuko umusanganije imigisha y'ibyiza, wamwambitse ikamba ry'izahabu nziza, yagusabye ubugingo urabumuha, umuha kurama iteka ryose. Igitinyiro cye ni cyinshi kubw'agakiza kawe, icyubahiro no gukomera ubimushyizeho. Umugize icyitegererezo cy'ihirwe iteka ryose, umwishimishije ibyishimo mu maso yawe. Kuko umwami yiringira Uwiteka, kubw'imbabazi z'Usumba byose ntazanyeganyezwa. Ukuboko kwawe kuzashyikira ababisha bawe bose, ukuboko kwawe kw'iburyo kuzashyikira abakwanga bose. Uzabahindura nk'ikome ryaka mu gihe cy'umujinya wawe. Uwiteka abamirisha umujinya we, umuriro uzarabya. Nawe uzatsemba imbuto zabo mu isi, urubyaro rwabo uzarutsemba mu bana b'abantu. Kuko bagambiriye kukugirira nabi, bagiye inama batabasha gusohoza. Uzatuma baguha ibitugu, uzatamika imyambi mu ruge rw'umuheto wawe mu maso yabo. Uwiteka wishyirishe hejuru imbaraga zawe. Uko niko tuzaririmba dushima ubutware bwawe. Reka turebe hano muri iyi Zaburi, turebe cyane ku murongo wa 2, aho ahatubwira ngo Uwiteka Umwami azishimira imbaraga zawe, ngo erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Uwiteka Umwami azishimira imbaraga zawe, erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Tumaze igihe tureba ibijyanye n'imibanire yacu n'Imana n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, tureba ibijyanye n'imbaraga zitubashisha gutera intambwe iva mu rwego rumwe tujya mu rundi, tuva mu rwego tujya mu bwiza. Tumaze igihe tureba imbaraga z'Imana zitubashisha, tumaze igihe tureba icyo twiringira kiduha
kubasha kugera ku byo tutatekerezaga kugeraho. None iki gitondo turareba hano muri Zaburi, cyangwa tubonye hano muri Zaburi, aho muri Zaburi ya 21 umurongo wa 2 hatubwira ngo Uwiteka umwami azishimira imbaraga zawe, ngo erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Ni kuvuga ngo ibyo dukora byose, imbaraga dushyiramo, uko dushyiramo imbaraga, uko duharanira kubigeraho, ibyo Uwiteka arabyishimira, kuko yaturemanye imbaraga, aturemana ubutware nk'ubwe. Yashakaga ko tuba abana be, kandi abana basobanukiwe, bazi aho bakomoka. Uko umuntu arushaho gushyiramo imbaraga, uko umuntu akoresha imbaraga, aba ari kunezeza Imana mu byo akora n'ibyo agambiriye kugeraho. Ibi rero biba byiza cyane iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana, ibyo akora ari mu mugambi w'Imana, agakoresha imbaraga. Uwiteka umwami yishimira imbaraga ze, kuko guharanira kugera ku kintu, guharanira kugera ku buzima, guharanira kugera ku butsinzi, ibi ngibi ni kamere y'ubumana iba muri twebwe, iba mu bana bayo. Ni ukuvuga ngo rero iyo umuntu ari guharanira gukoresha imbaraga no guharanira kugera ku butsinzi, Uwiteka yishimira imbaraga ze, ngo erega agakiza kawe azakanezererwa. Za mbaraga dukoresha rero kugira ngo twikure mu rwego rumwe tugere mu rundi rwego rwiza, iyo ni inzira y'agakiza, iyo ni inzira yo kubohoka, iyo ni inzira yo kuva mu bubata tugera mu butsinzi, iyo ni inzira y'agakiza. Ijambo riratubwira ngo erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Uko tuzabasha kugera ku butsinzi, Uwiteka azabinezererwa. Ni ukuvuga ngo ntago tugera ku butsinzi kubwo kunezerwa kwacu, ntago tugera ku bintu bikomeye bihambaye kubwo kunezerwa kwacu, kubwo kwihimbaza, ahubwo Uwiteka arabinezererwa. Uwiteka umwami azishimira imbaraga zawe. Uko uharanira kuva mu bwiza ujya mu bundi, uko uharanira kugera mu butsinzi, uko uharanira kwikura mu bukene, uko uharanira kugera ku cyo wagambiriye, Uwiteka azishimira imbaraga zawe. Uwiteka yishimira imbaraga zanjye, kuko uko guharanira kugera ku kintu runaka, kugera ku butsinzi, ni ubumana, ni identite y'ubumana, ni kamere y'ubumana mu guharanira kugera ku cyo twifuza kugeraho. Ngo Uwiteka rero arabyishimira, ngo kandi agakiza kawe azakanezererwa cyane. Uko tubiharanira noneho nitubigeraho binezeza Uwiteka, kubigeraho kwacu binezeza Uwiteka. Si twe binezeza gusa, ahubwo n'Uwiteka biramunezeza, kuko iyi ni kamere y'ubumana, guharanira no kubigeraho. Iyi ni kamere y'ubumana. Niyo mpamvu ijambo ritubwira rero ngo Uwiteka umwami azishimira imbaraga zawe, ngo erega agakiza kawe azakanezererwa cyane. Igihe rero uri mu murongo Imana ishaka, imbaraga ukoresha kugira ngo ugere ku cyo ushaka kugeraho, kiri mu bushake bw'Imana, kiri mu murongo w'iby'Imana ishaka, Uwiteka umwami arabyishimira, kandi iyo ubigezeho arabinezererwa cyane, kuko aravuga ati umwana wanjye yarisobanukiwe, umwana wanjye abashije kugera ku cyo nari namugeneye, kandi yabikoreye, yashyizemo imbaraga, none abigezeho. Nk'uko umubyeyi yishimira ibyo, niko Uwiteka arushaho nawe kubinezererwa cyane.
Ni iki rero kidutera imbaraga kugira ngo tudacogora, kugira ngo dukomeze dutere intambwe ituganisha ku byo Uwiteka yishimira, cyangwa se ituganisha kubigeraho kugira ngo Uwiteka abinezererwe? Ni iki kibitubashisha? Kuko mu rugendo duhura n'ibitugora byinshi, duhura n'intambara nyinshi, duhura n'ibiduca intege byinshi, tugatangira ariko twagera hagati tukabona ntago bishoboka, tukabona ntibizavamo, tugacogora tukumva twarekeraho. Ariko hari ijambo hano ridukomeza kugira ngo twe gucogora, tukagumya tubiharanira. Hari ijambo ridusubizamo imbaraga tukagumya tubiharanira. Hari iridutera imbaraga tukagumya tubiharanira. Kwizera niko kudutera imbaraga. Kwizera niko kutubashisha, niko kutwongeramo imbaraga kugira ngo igihe ducitse intege twongere twibuke yuko hari icyo duharanira. Reka turebe mu Baheburayo ibice 11 umurongo wa 29. Abaheburayo ibice 11 umurongo wa 29 haratubwira ngo kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi. Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Twabonye ko imbaraga dushyiramo, imbaraga dukoresha, Umwami arazishimira, ngo kandi ubutsinzi bwacu azabunezererwa. Uko dushyiramo imbaraga Umwami arabyishimira, kandi ubutsinzi bwacu arabunezererwa. Iyo tubishyizemo imbaraga Uwiteka arabyishimira, kandi iyo tubigezeho arushaho kubinezererwa cyane. Noneho ni iki gituma, ni iki kitubashisha kugera kuri ubwo butsinzi? Ni ukwizera. Ukwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi. Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Uku kwizera gutuma tubiharanira. Uko byagenda kose twongera gusubizwamo imbaraga, cyangwa se tubibashishwa kubigeraho no kudacogora no kudacika intege. Ntitwite kureba ibituri imbere, ntitwite kureba bimwe byatuzitiye, ntitwite kureba bimwe byaduciye intege, ntitwite kureba yuko bidacamo, ntitwite kureba ibikuta duhuye nabyo, ntitwite kureba ibitunaniza byose. Tugatera intambwe tujya imbere, tukongera tugatera intambwe tujya imbere, tukavuga uko byagenda kose ntago turagerayo, kandi ntago turi bukate, kuko n'umwanzi atwokeje igitutu. Ni hahandi turakomeza imbere, kuko aho twerekeje ni ukunezeza Imana, kuko aho twerekeje Uwiteka azahanezererwa cyane, kandi imbaraga dukoresha arazishimira. Ibi bidutera kugira imbaraga zirenze izo twari dufite, zirenze iz'undi muntu wese yagira, kuko Uwiteka yishimira imbaraga zacu. Kandi akanezererwa agakiza kacu. Gukira kwacu kubigeraho arabinezererwa, kugera ku butsinzi arabinezererwa. Niyo mpamvu n'imbaraga zacu azishimira, kuko ababona ko turi mu murongo wo kugera ku cyo yaturemeye,
wo kugera ku butsinzi, wo kuba mu buzima bwiza, wo kuba abo yishimira. Nk'uko umubyeyi yifuza ko umwana we agera ku bintu bihambaye, ko umwana we atera imbere, uku ni ko Uwiteka iyo arebye imbaraga turi gushyira mu iterambere ryacu, iyo arebye imbaraga turi gushyira mu mibanire myiza yacu, iyo arebye imbaraga turi gushyira mu gufasha abantu, ibi arabyishimira ngo kandi anezererwa agakiza kacu cyane. Iyo tubigezeho, ibi biravuze ngo iyo tubigezeho, iyo tubashije kugera ku butsinzi, arabinezererwa cyane. Ikitubashisha rero ni uko dukomeza kureba imbere, ni uko tudatinya ibyo duhuye nabyo ngo dusubire inyuma, ngo duce ku ruhande, ahubwo turavansa uko byagenda kose. Obstacle cyangwa imbogamizi twahura nazo turazirengagiza, ahubwo tukavansa, tukareba imbere aho twerekeza, aho twahagurukiye kugera, tukahatumbera. Ngo kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi wumutse, kuko bari bazi aho berekeje, ko umunsi bagezeyo bizanezeza Imana. Ntibakangwaga rero n'ibiri imbere yabo, ntibakanzwe n'inyanja itukura, ntibakanzwe n'ibibaca intege, ahubwo barateraga intambwe ijya imbere, umunsi ku wundi bagaharanira kugera ku rundi rwego, bagaharanira gutera intambwe. Haranira gutera intambwe umunsi ku wundi, utitaye ku bikugose, ku bikuzitira, ku bigutangira. Tera intambwe ku munsi, haranira gutera intambwe buri munsi, utitaye ku ntege nkeya ufite, utitaye ku kibazo ufite, utitaye ko byanze. Haranira gutera intambwe buri munsi. Ngo Uwiteka azishimira agakiza kawe, Uwiteka azishimira ko wabigezeho, kuko wabiharaniye, imbaraga washyizemo arazishimira, kandi azanezererwa ko wabigezeho. Ongera rero uharanire gutera intambwe, wireba inyanja itukura kuri imbere, wireba imbogamizi kuri imbere. Haranira intambwe buri munsi, kuko umwanzi nawe akuri inyuma, kandi icyo yifuza ni ukugufata mpiri, icyo yifuza ni ukukurekera muri ubwo buzima, icyo yifuza ni ukukurekera muri icyo kibazo, icyo yifuza ni uko utava aho uri, kugira ngo agufate akwica utabigezeho. Ariko haranira gutera intambwe buri munsi, uko byagenda kose, cyakuba imbere cyose cy'imbogamizi, haranira wowe gutera intambwe buri munsi, ugana ku cyo ushaka kugeraho, kuko Uwiteka yishimira izo mbaraga ukoresha, kandi azanezererwa ubutsinzi bwawe. Reka turebere hamwe iri jambo ry'ibyiringiro riduha imbaraga zo kubasha guhangara, gutera intambwe nubwo imbere byaba bigaragara nk'ibikomeye. Ijambo riri muri Zaburi 35 umurongo wa 27. Zaburi 35:27 haratubwira ngo abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye ntibavuze impundu, bishime iteka, bavuge bati Uwiteka himbazwe, wishimire amahoro y'umugaragu we. Aha twongere twibuke yuko gutsinda kwacu hari ababivugiriza impundu. Wongere urebe umuryango wawe, wongere urebe urugo rwawe, wongere urebe igihugu cyawe, wongere urebe inshuti zawe. Abakunda gutsinda nk'uko bikwiriye
nibavuze impundu bishime. Umva, ongera urebe ba bandi uharanira kugeza ku byiza kuko wabigezeho, ba bandi ukorera. Reba urugo rwawe, reba uwo mwashakanye, reba wowe ubwawe, reba abana bawe. Ibyo uharanira kugeraho si byiza kuri wowe gusa, ahubwo hari abagukikije babigiriramo inyungu. Abo ngabo baharanira kubigeraho kandi barabyishimira ko wabigeraho. Ibyo biragutera imbaraga zo kugira ngo biharanire, kuko nureba hirya no hino uravuga uti ese nintaharanira kubigeraho uyazabaho ate? Uyazabaho ate? Bizagenda bite? Ibi bituma uhaguruka amanywa nijoro ugaharanira kubigeraho. Ngo abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye nibavuze impundu bishime. Abo bagukikije bavuza impundu bakishima iyo ugeze ku byo uharanira, kuko nabo bibabera inyungu. Nk'uko Uwiteka nawe aharanira ko utsinda, kandi Uwiteka nawe ari mu bakunda ko utsinda nk'uko bikwiriye. Uwiteka nawe ari mu bavuza impundu iyo ubigezeho kandi akishima. Ongera wibuke utekereze uti ese ibyo mparanira kugeraho, ese ibyo ndarira amajoro, ese ibimpangayikishije kugeraho, ese ibyo nshyiramo imbaraga kugeraho. Ongera urebe abagukikije, ongera urebe ababyishimira ko ubigezeho. Wikwibwira yuko ari wowe bizagirira umumaro gusa, wikwibwira ko ari wowe bishimisha. Oya, ntabwo bihagije ko ari wowe bishimisha, ahubwo hari benshi bagukikije, abo uzi n'abo utazi, abo warondora n'abo utamenya, abo washyira ku rutonde n'abo utabasha gushyira ku rutonde. Abo bazishimira umusaruro wagezeho, kuko nabo bazawusaruraho, bazawuryaho, uzabagirira umumaro. Uwiteka we rero yishimira ko umwana we abigezeho, ariko abo bantu bo bishimira yuko ubigezeho kandi nabo bibagiriye umumaro. Ngo abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye nibavuze impundu bishime. Bishime kuko nanjye ndi guharanira kubigeraho. Uko mbigeraho, uko ntera intambwe, bavuza impundu. Izo mpundu zikantera kuraje yo kongera gutera indi ntambwe. Uko ntera intambwe bakavuza impundu bakishima, izo mpundu zikantera gutera indi ntambwe. Izo mpundu zikagutera gutera indi ntambwe. Ngo abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye nibavuze impundu bishime. Iteka bavuge bati Uwiteka himbazwe. Uko mbigezeho ntibirate ubutwari, ntibirate imbaraga zanjye, ntibahimbagize imbaraga zanjye, ntibanshimagize, ahubwo bavuge bati Uwiteka himbazwe. Bahimbaze Uwiteka, kuko wa mugisha ngezeho, rya terambere ngezeho, bwa buzima bwiza ngezeho, nabo bubafitiye umumaro. Bahimbaze Uwiteka kuko ari we umbashisha. Bahimbaze Uwiteka kuko ari we unshoboje. Bahimbaze Uwiteka kuko ari we wabinteguriye ngo mbigereho. Nuko Uwiteka yishimire amahoro y'umugaragu we. Wishimire amahoro y'umugaragu we. Wishimire amahoro y'umugaragu w'Uwiteka. Uko ubigeraho, uko mbigeraho, reka babandi baharanira ko mbigeraho, babandi bashimishwa nuko mbigeraho, bishimire
amahoro y'umugaragu w'Uwiteka, kuko uko mbigeraho bimpesha amahoro mu mutima, uko mbigeraho biranshimisha. N'abandi rero bamwe bishimira ko mbigeraho, bishimira amahoro y'umugaragu w'Uwiteka, bishimira ko nabigezeho. Nuko rero uyu munsi icyo tubonye ni uko dutera intambwe tugana kubigeraho, tukongera tugatera intambwe tugana ku butsinzi bwacu, kuko Uwiteka arabyishimira kandi iyo tubigezeho arabinezererwa. Ngo imbaraga dushyiramo Uwiteka arazishimira, uko ushyiramo imbaraga Uwiteka arabyishimira, akavuga ati wawu. Ntabwo umwanzi amuciye intege, ahubwo ararushamo gushyiramo imbaraga. Ngo kandi agakiza kacu arakanezererwa. Uko tubigezeho, uko twesheje umuhigo, uko dutsinze mu cyiciro kimwe, Uwiteka Papa abakunda ko nsinda nk'uko bikwiriye ntibavuze impundu bishime. Iteka bavuge bati Uwiteka ahimbazwe, kuko wabigezeho. Bahimbaza Uwiteka kandi bakishimira intsinzi yawe. Wicika intege rero, komeza. Iki cyumweru fata imbaraga nshya, strategy zo kwambuka, zo gutsinda, zo gutera indi ntambwe, kuko aho ugana Uwiteka arahishimira kandi anezezwa n'ubutsinzi bwawe. Abagukikije nabo, umuryango wawe, abana bawe, urugo rwawe, inshuti zawe, igihugu cyawe kivuza impundu, bavuza impundu uko winjira mu butsinzi umunsi ku wundi. Wicika intege rero, komeza, kuko uraharanira kubigeraho bigashimisha Uwiteka, kandi n'abaharanira ko utsinda bakavuza impundu. Nk'uko ifunguro ryuzuye rigira ibirinda indwara, niko kwizera kwawe kukubashisha kugira imibereho myiza inezeza Imana. Nk'uko ifunguro ryuzuye rigira ibitera imbaraga, niko intambwe yawe Imana iha agaciro ukabasha kugera ku bikomeye. The breakfast, ifunguro rya mu gitondo.